Bakunzi bagira neza bigendere TV, nk'uko busanzwe ngiye umukobwa wanyu Fleurette, nkaba nongeye kugaruka kugira ngo mbereke imirimo nkora kugira ngo mbashe gukomeza gira neza wigendere mbifashijwemo n'iyo mirimo. Murabona aho ngaho nari ndi gutwara, ndi kwiga, nari ndi kwiga ikamyo, ariko ubu ngubu catégorie yarabonetse. Turashima Imana nubwo nta kazi kayo karaboneka kugira ngo umuntu abashe kuyikoresha. Nk'uko mubireba rero, iyo hari icyabonetse bijya muri gahunda yo gufasha abana b'imfubyi, abana bo mu muhanda ndetse n'abatishoboye. Murabona ko nari mbirimo neza cyane. Iyo ndi mu kintu cyose nkunda kandi nishimiye, biranyorohera. So rero ndashishikariza n'abandi bakobwa bose bumva bidashoboka, bica intege, bumva ko ari imirimo y'abagabo, bashyiremo ingufu. Nk'uko mubireba, iyo yari catégorie C, iyo tugiye gukurikizaho ni B. Iyo ni imodoka ya Vigo nari ntwaye. Nk'uko mubireba, nayo itwarwa na catégorie ya B. B nayo nkaba narayibonye. Wifuza kumpa akazi, mwanyandikira muri comments haza kugusubiza. Murakomeza murebe aho naho nari ntwaye n'ubundi ni voiture, imodoka isanzwe itwarwa na catégorie ya B. Abamaze kuzibona zose, tukaba tugiye kureba indi catégorie mfite, catégorie ya F yo gutwara imashini z'inganda cyangwa se imashini zikora umuhanda. Ibi byose mbikora kugira ngo ubushobozi ngiye mbona mfatanye n'abandi babifite umutima wo gufasha, dufashe abana b'imfubyi, abana bo ku muhanda. Ntabwo twabyishoboza. Nyuma y'ibi byose, nyuma y'izi catégorie zose, nkora ibiraka bigiye bitandukanye: kwemusinga, kuba nahimba imivugo. Nahimbye imivugo, niyo umuntu abishaka ndayimuhimbira mu bageni. Mureke dushyire hamwe mu akazi. Mukurikire sample y'umuvugo nakoze. Iyo umpaye akazi, uba ugize uruhare mu gufasha abana b'imfubyi ndetse n'abana bo ku muhanda. Mukurikire iyi videwo y'umuvugo nakoreye uyu mugeni n'abandi bageni mujye mumpa akazi. Ndabashimiye cyane. Mukore subscribe, like, share na comment kuri Gira Neza Bigendere TV. Wihanganiye amakosa yanjye, nakosa ukankosoza neza. Mama wandeze utinuba, utitaye ku magorane y'uko wari wenyine, wabaye papa uba mama icyarimwe. Ntiwatewe ubwoba n'ibihe bitari byoroshye byo kuturera wenyine. Watureranye urukundo rudasanzwe, utwerera imbuto nziza, watweretse urugwiro, udutoza kuba imfura, kugwa neza, kubaha buri wese, kubana na bose amahoro, kwera imbuto nziza no kuba utaba umutwaro muri rubanda. Maze umbwira ko akabando k'iminsi ugacakibona kakabikwa kure. Mama, naherukaga kwicara ku kibero cyawe nkiri umwana, unsekera kibyeyi, underana ubwuzu bwuzuye urukundo. Ndabigushimiye mubyeyi. Mama, ijoro nararikuraje ndakana katazi iyo bigana, mu rukerera hose ukampeka, ntiwinubire icyo kibondo, ahubwo ukarushaho kunkunda. Mama, urantyaha wavuga nkazamura intugu, ukampana bya kibyeyi ugamije kumpugura disi ngo nzave mu ndi we nonaha. Mama, umurage wampaye ni ugusenga, kuko wanyise Tuyisenge, umbwira ko uyisenganye umwete imusanga ikamusanira umutima. Mama, ni wowe munyembaraga ku isi, utinyuka atabara ishema ryanjye, gukesha byinshi ntabona, uri ubwiza bw'Imana mamba. Mama, singutaka kuko uratatse, izigukamirwa ntizigateke. Umurimo wantoje ntubangamira umurimbo, ntabwira butazi unyitayeho. Wigomwe byinshi, wakira byose utazuyaje. Amashimwe ndayakugeneye kuko wampaye byinshi. Mama, nkwijeje kuzaba umubyeyi mwiza nk'uko wambereye. Uburere wampoje kuzarera abanjye. Warakoze byimazeyo mubyeyi mwiza. Ndagushimiye ku bwitange n'ubutwari wagize kuri njye no ku bavandimwe banjye. Tuzahora tukubaha kandi tukubahisha. Mawe, akira aya magambo meza mvuye ku ndiba y'umutima wanjye. Mbuze ibyiza byawe bwakwira bugacya, kuko urenze ibi. Ndagukunda ma, ukwiye ibyiza byose ubuzima butanga. Simfite ijuru ngo ndiguhe, ariko ndarikwifurije. Nyagasani Yezu abane nawe none n'iteka ryose. Yari umwana wawe ugukunda cyane, Tuyisenge Rebeka. Amashyi menshi cyane. None se Rebeka, urarira ngo bigende gute? Nushaka urebe n'ubundi umukobwa utarize yitwa inkunguzi. Bigaragara ko uri umwana warezwe. Buriya iyo umuntu abasha kurira aba yibutse kandi uko babanye na mama we, maze kandi uko muhoberana mutyo ugahwereramwo, uze no kwicara no ku biro by'umubyeyi ugiye kujya ugutetesha n'abaguha akanyengaho gake, ubundi twifotoze tugana bife. Ati horere mama kibondo, ati cecekere, ati humura, Imana izabikora.